Nerondo kugwaziza gatonda Uyu munsi mana nkweretse urugendo rwanjye Wewe wakoze byose Ugacana n'izuba Ibyo mbona byose n'ibinyihishe kure Kwa kuba ndi kumwe nawe mana usumba byose Hari igihe nzabimenya Ibyo ndi bukoreho uyu munsi byose ubishyireho ikiganza cyawe Mana unyereke inzira umurikishirize Mana gendana nanjye tsindishiriza uyu munsi Tangirana nanjye Nongoseza ndageza Unyereke urukundo Amanyi go mugwano go gamarembo Imbaraga z'urukundo ngufitiye urukure mu buryarya Mereze n'umugozi Nikomeze Ninjoro Imvura yarayigwa Ibiti n'indabo twiteguye ko turi burye Hano ngeze data mpageze ku bwawe Ha radio Warakoze kungabira Mana Mana Gendana nanjye Tsindishiriza uyu munsi Mana Tangirana nanjye Nyeza untunganye unyereke urukundo rwawe Ibyo nkorera byose ndashima data nta kagero ni wowe uzi ibinkwiriye Icyo mbikundira Mpora ncumura uko bukeye ko bwije Mana Radio gusa data uzaninde kukwibagirwa Kudakoresha ukuri binsubiza inyuma ariko izo ururimi rwanjye Ibiganza byanjye Mana Gendana nanjye Tsindishiriza uyu munsi Mana Tangirana nanjye Nyiza nyereke urukundo rwawe Radio nyakwigendera Imana ikomeze muhira uko ridashira yari umuririmbyi w'igitangaza mu Buganda East Africa yose umuhanzi wabiciye biracika mu ijwi rye rimeze neza cyane ryanyuze benshi ryakoze ku mitima ya benshi iyo ari Katonda tambura nange okay.